ibihe byiza kuri mwe mwese ndukomeje kugenda tubana mu makuru n'ibiganiro bya Sports Reporter Amedia aho tubagezaho amakuru menshi atandukanye ndetse na byinshi bitandukanye ukomeje kugenda bivugwa ku isoko ry'igura anigurishwa muri aka kanya cyo tujye kugarukaho nubundi nababwiye ko tujye kugenda tubabwira byinshi bitandukanye kubiri kuvugwa ku isoko ry'igura anigurishwa aka kanya angiye kugaruka kuri transfer y'umwe mu bakinnyi bishoboka ko mu kwezi kwa mbere yaza muri equipe ya Paris Football Club byose ndaza kubikubwira n'impamvu yabyo kandi mwibuke neza ko hari igihe nigeze kumubabwira aho nkababwira ko mu kwa mbere byanze bikunze bishoboka ko yaza muri equipe ya Paris Football Club na wundi ndi Milton Karisa ndaje ndakubwira ese kubera iki ibi byose byaje kwe kiba ari kuvuga ko bishoboka muri ubu buryo ni iki cyatumye bishoboka ese umuyobozi wa Vipers Lawrence Muringwa we abitekerezaho iki kubera iki yemeye ko byose bigerwaho niyo mpamvu je kukubwira ngo ndaje tuganire kuri ibi bintu cyo usabwa no kuba uri kumwe nanjye nako karenza gusubiza ikibazo cy'umwe mu bantu bambaje niba koko APR zakina kuwa gatandatu n'ubundi hano mu karere ka Ngoma ariho umukino ugomba kubera ibyo byose na nakigusubize muri ubu buryo APR Football Club umukino wayo nta gihindutse n'ubundi ntago byahindutse ni ku itariki enye ni ku munsi wo kuwa gatandatu birumvikana n'iki cyumwe turi gusoza umukino uzabera kuri stade ya karere ka Ngoma n'umukino uzahuza equipe ya Amuhazi United yahoze ari Rwamagana City kabaru umukino ugomba kwihuza na ekipe ya APR Football Club bingi bera bikaba byabaye confirmed cyangwa se gaba byabaye confirmed bitewe nuko ubuyobozi bwa APR Football Club byabganyujijeho afishe bwerekana umukino ekipe ifite oho bavuze ku mukino uri kuri uyu wa gatandatu kuri stade ya Karere ka Ngoma nta gihindutse nibinkundira ubwo namwe murabizi iby'amasezerano yasinywe nibinkundira rwose uyu mukino muzawureba hano kuri Sports Reporter Media uzabagiraho live nibinkundira rwose ubundi gusenga Imana ngibimfashemo ikindi ubwo ni ibyo ngibyo ku bantu bari bambaje ibyerekeranye n'umukino wa APR Football Club na Muhazi United nibyo birahari umukino ugomba kuba nta gisibya nubwo byari byavuzwe ko umukino ushobora gusubikwa bitewe n'ishyingurwa rya Mike Ragarete umukunzi w'ikipe ya APR Football Club n'umukunzi w'ikipe y'igihugu Amavubi muri rusange ubwo ngubwo ni ibyo ngibyo ikibazo wakimbaje nizere ko asubijwe APR akina kuri wa gatandatu saa cyenda nk'ibisanzwe kuri stade mpuzamahanga kuri stade y'akarere ka Ngoma mbabarire nta kuri stade mpuzamahanga ubwo rero ni ukuntu uko bimeze ubwo tuhete twisubira muri transfer n'ubundi Agaciro ka Stephane Aziz ki kamaze kujya hanze ndetse karanahari riko nje kukubwira namwe muraza kumereza ibitekerezo mumbwire se koko APR ifite ubushobozi bwo kugura Stephane Aziz ki ibyo byose ibyo tugiye kuganiraho icyo usabwa ni ukuba uri kumwe nanjye ugakora subscribe we tubanye bwa mbere nawe duhora tubana wahisemo neza ndabizi kandi nawe uhora uvuga ko wahisemo neza nta handi wakora amakuru menshi ekipe ya APR Football Club uretse hano honyine ubwo ngubwo birumvikana unakoresha n'abandi bagende babibona n'abandi babone ibyiza aho biri aho makuru ya APR Football Club abarizwa ibyo ngibyo abyo zari ingingo z'ingenzi gusa icyo kibazo cy'uko umukino uzaba cyo ntago nakita cyo nakivuyeho ntago nza kukigarukaho umukino uzaba n'ubundi nk'uko byari biteganyijwe uzaba kuri uyu wa gatandatu mu mpera z'iki cy'umweru nk'uko nabikubwiye kandi n'ibinkundi muzawubona live so igihari rero twinjire muri transfer ubundi ya Karisa Milton ni amakuru mashya ndi kugenda nkurura Diru ya Karisa Milton ubundi yarangiye mu kwezi kwa gatandatu muri Amerika tuwe mu kwa gatandatu uyu mwaka turi kugenda dusoza 2023 Karisa Milton yari amaze kumvikana na ekipe ya APR Football Club ko izajya imuhemba ibihumbi bitanu by'idolari kuri miliyoni 5 z'amanyarwanda APR barumvikana ko Karisa Milton
ariyo mafaranga yazagenda akemera kuza gukinanya mukandagira. Ibyo bivaho ubwo urumva ku mukinnyi ufite amasezerano kumvikana na ekipe ubwe ku giti cye biremewe ekipe ibyemera kumutangaho ubwo nyine mu mishahara ama bonuses n'ibindi byose. Karisa Milton yari yamaze kumvikana na ekipe ya APR Football Club. Ikibazo cyaje kubamo nuko Karisa Milton yari agifite amasezerano y'umwaka wose muri ekipe ya Vipers. APR irabirebera avuga iti kujya kumuzana ku masezerano ye aya yose byaduhenda bikadutwara amafaranga menshi. Dore ko na Lawrence Murindwa yari ari kumwimana ubwo Lawrence Murindwa ni umuyobozi ndetse akaba na nyiri Vipers yo muri Uganda. Ibyo bivaho transfer isa nibaye quite iraceceka aho kugeza kuri uwo munota none hatangiye kuzamuka amaspekulasiyo ibivugwa ubwo ni amakuru ndi kugenda nkurura. Nuko noneho Lawrence Murindwa yemeye ibiganiro na ekipe ya APR Football Club muri uku kwezi kwa mbere niba bakiri interested niba bakifuza Karisa Milton. Yemeye ibiganiro kugira ngo itazatakaza Karisa Milton ku buntu. Amasezerano ya Karisa Milton muri Vipers azarangira mu kwezi kwa gatandatu mwaka 2024, bityo Lawrence Murindwa aravuga ko noneho yiteguye ibiganiro ku mpande ndetse no ku maekipe yashaka Milton Karisa birumvikana na APR Football Club irimo. Dore ko yamaze kumvikana nawe n'ibimureba ubwo igisigaye ni ukureba ese koko muri uku kwezi kwa mbere APR iradvancing ibiganiro na Vipers kuri Milton Karisa tureba yo bamutangaho. Ese koko Milton Karisa umuri ni umukinnyi ukenewe muri ekipe ya APR Football Club? Uyu kapiteni wa Vipers ndetse akaba na vice kapiteni ngira ngo wa ekipe y'igihugu ya Uganda yaba ari nyongera nziza ku gice cy'ubusatirize muri ekipe ya APR Football Club, cyane cyane ko Milton Karisa n'umwe mu bakinnyi bakina baciye ku manda kenshi aho bita kuri 11 ku ruhande rwa barafinda. Ese yaba ari diru nziza cyane kuri ekipe ya Nyamukandagira mu kibuga? Ibitekerezo byanyu ndabishaka. Ubwo tukiri kuri izi updates zijyanye na transfer ziba zikomeje kugenda zivugwa by'umwihariko tukareba ibifite aho bihuriye na ekipe ya APR Football Club. APR ejo nababwiye ko hari ibiri kuvugwa ngo dukesha Rudy Chris TV. Ibiri kuvugwa ko APR ishaka Stephane Aziz ki. Uyu nguni ni rutahizamu wa Yanga umwe mu bakinnyi beza bari mu gihugu cya Tanzania ndetse umwe mu bakinnyi beza bari mu karere. Kugeza kuri uno munota Stephane Aziz ki mu bakinnyi babiri beza bari mu karere bwo birumvikana muri South Africa Stephane Aziz ki arimo. Agaciro ke ni $300,000 by'amadolari ubwo ni miliyoni hafi 300,000 by'amadolari kandebe. $300,000 by'amadolari kuri Stephane Aziz ki ubwanjye nkibaza ni se koko aya mafaranga APR ifite ubushobozi bwo kuba yayatanga. Tukabona uyu muvandimwe $300,000 by'amadolari kandebe $300,000 by'amadolari Amerika kugeza kuri no munota ni miliyoni 371,296 by'amanyarwanda. Ese koko APR ni amafaranga yo gutanga kuri Stephane Aziz ki? Ese koko yaba ari umwe mu bakinnyi beza? Ese murabona APR yamuha? Ibitekerezo byanyu mbihore muri comment babwire ni mukomeze mugiye ibihe byiza kandi mugubwe neza biza ko tudukomeza kugenda tubana kandi ndabakunda cyane. Twa Janvier Mukama Sports Reporter ni Sports Reporter Media ibageza amakuru ya APR Football Club ihari ku bwanyu. Mukomeze mugubwe neza. Ciao ciao.